Dumezu. Subscribe. Dumezu. Subscribe. Ndabasuhuje bakunzi ba Dumezu YouTube channel. Nkuko bisanzwe mbereka uko wakorera amafaranga kuri interneti ukoresheje telefone yawe. Wakoresha mashini mudasobwa cyangwa ugakoresha telefone, ibyo nibikureba, ariko cyane cyane nereka abakoresha telefone kuko rero yoroshye kugenda naho uri hose. Aka kanya rero ngiye kukwereka amakuru ya nyayo ahamye ya platform washoramo amafaranga na platform wakwitondera ntushyiremo amafaranga yawe, kuko uramutse ushyizemo wahituhomba cyangwa se wahitushya. Murabibona rero ko mfite telefone mu ntoki zanjye, ngiye kukwereka ahantu nabitse platform biterwa n'aho ariho. Platform nazibitse hano kuri no WhatsApp. Aka kanya rero ngiye kubagezaho inkuru zose z'incamugongo hamwe n'inkuru nzima. Nkanze kuri WhatsApp kano kanya hari ahantu nabitse ama platform agiye atandukanye ndetse n'amakuru agiye atandukanye. Aya ngaya yose ni amakuru ngiye kubabwira, ngiye kubaha guhera aha ngaha kumanuka. Aya ni amakuru yose ngiye kubaha ameze neza. Amakuru rero ndumva nayahera kuri iyi message ya nyuma. Message ya nyuma iravuga kuri Spin to Money. Iyi ngiyi rero ivuga kuri Spin to Money. Iyi Spin to Money ntihazagira umuntu yijyamo, icyo ni icya mbere. Spin to Money, ukibona iri jambo Spin to Money cyangwa se iyi ngiyi Spin to Money, yahoze ikora neza cyane, nta niyahembaga nkayo, ariko yabaye scam. Spin to Money tuyicishijemo umurongo. Hanyuma rero dukomeze hano hejuru. Iyi video uyivuga ngo dore uko watandukanya platform za scam na platform zitari za scam. Iyi link muze kuyikandaho kuri YouTube mujye kuyireba, ikwereka ibimenyetso bigaragaza platform za scam n'itari za scam. Nyifite hariya kuri YouTube, nuyikandaho uraza kubona hari kagafoto nibura kariho kugira ngo ubashe kumenya yariyo nuza kujya kuri YouTube. Ndabasuhuje bakunzi ba Dumezu YouTube channel. Nkuko bisanzwe rero nkoresha telefone kujya Dumezu. Subscribe. Dumezu. Subscribe. Hariya nabonaga bitagaragara neza, reka mberekera ahangaha noneho kiye ahangaha kuri YouTube Studio. Ni ukuvuga ngo ahangaha uraza gusanga ifoto y'umuntu uri paid hamwe n'uwabaye scam, n'uwo basikamye. Haranditse ati Dumezu, dore uko watandukanya platform za nyazo na platform zitari za nyazo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma nuza kubona iyi foto muranyihangana, ndi kwihuta cyane kugira ngo video ntize kuba ndende. Nuza kubona iyi foto iriho aba bantu, ino video uza kuyireba izajya igufasha gutandukanya platform nzima ndetse n'izitari nzima. Ni ukuvuga ngo iyi platform, iyi video igaragaza ibyanyabyo ndetse n'ibitari ibyanyabyo. Dore ifoto ukuntu irabimeze, uraza gusangayo agafoto gasa nk'uku nguku. Ni ukuvuga ngo rero reka dukomeze nkwereke indi platform. Kuvuga ngo uraza kuzamuka muri video description nyinshi nagiye nkora, nagiye nsigamo ino message, yaba muri comment, yaba muri video za mining. Ino message rero igaragaza urutonde rwa cryptocurrency wakorera mining, harimo Texera coin, Bitcoin Legend, Hex za network, gukomeza izingizi zose bita za Remitly network, Igo network, Pi network, Piku coin, nizo zose Meta, BTCS, ingiri na Celebrity, izindi zose Alpha network, izingizi za Stan, zose hagiye hariho ukuntu wazi mininga. Nazivuzeho muri video nigeze gukora umunsi umwe, uraza kureba video za mining, uruno rutondo zagira usangaho wana mininga nawe imwe muri izingizi, kuko mining zitanga umusaruro, ushobora kuyikora umunsi umwe ukatukira. Reka tuvuge kuri indi platform. Iyi platform rero bayita Starlike. Iyi bita Starlike rero ntihagire umuntu wongera kuyikora, kuko Starlike ntihagire umuntu ushyiramo amafaranga ye. Hano iyi platform si sawa, impamvu itari sawa support yayo ibyiza akabazo kugira bazagakemure ni intambara. Iyi ngiyi rero ntago ari sawa, nayicishijemo umurongo kubera ko support yayo mu gukemura ikibazo mu gukora ibiki abantu bashaka VIP wani ubuntu ahaho ntiwayibona. Aha, Starlike rero iyo ngiyo nayo tuyihorere. Ndi kuvuga nihuta cyane kugira ngo video ibashe kurangira vuba, ntize kuba ndende. Hanyuma rero iyi muze kuyihorera, hariyo bita akanaga platform bita 5iUSDT. Ahangaha barashora aka muri aka ga platform rero uraza kugasanga kuri YouTube nako kariho. Hanyuma rero link z'aya ma platform mazima muraza kuzisanga muri video description. Nizere ko mwamenye kureba video description, hari umuntu utazi kujya muri video description ngo ajye kurebamo ikiza ajye kurebamo video. Hanyuma rero aya ma link yose murayasanga muri video description. Ibiri scam ntago muri bubisangemo, ahubwo ibizima nibyo muri busangemo. Aha rero aho ushoye yose bagwa 5% byayo washoye, ubusobanuro uraza kubusangamo. Reka dukomeze hanyuma indi nkuru ibabaje. Niba wifuza file za Mango Forge uraza kuzisanga kuri Telegram. Iyi ngiyi ni link ya Telegram rero nshyiraho utuntu tw'ubwenge
wayimbaza nka yuko joininga hano haba hariho abandi bantu bagira utuntu tw'ubwenge bagira ama platform mashyashya bagira ahantu bakorera amafaranga kuri internet. Iyi link ya Telegram umuntu udakoresha Telegram bari mu bihombo, hano uhasanga ama platform agiye atandukanye uko wakorera amafaranga bigiye bitandukanye, harimo abantu bohereza mutuntu tuzimo two bakora two babikuje n'ibindi n'ibindi. Hano rero niho nshyira file za mango 4G, hanyuma rero umuntu udafite mango 4G muri aka kanya ntabwo ari gukoresha internet, udafite mango 4G wese ntabwo ari gukoresha internet. Impamvu simbizi impamvu atari gukoresha internet rero iriya hatune bayifunze, sinzi ikibazo cyabaye muri 3G. Kuba ntazi ikibazo cyabaye rero muri 3G, iyi 4G yo irakora, umuntu wese ufite mango 4G yambaze no file naza kuyimwoherereza. Hanyuma rero aka message nako aragasanga muri video description ya joining a Telegram. Icyo nacyo tukihorere tuze kuri message nayo nateguye bahita kururi like. Iyi platform bita kururi like, no kuvuga ngo kururi like wakoraga task ukuzuza yangaya kati yashora ku munsi kwagihabwa yangaya batumiraga abantu 40 bakagwa VIP 1. Ibyo impamvu ndi kubishyira mu mpita gihugu nuko byahise yari link ya WhatsApp, sinzi nibyikora. Iyi ni video igaragaza uko yakoraga iyi platform rero nayo yabaye scam, ntihagire n'umuntu uzareba iyi video kuko nta kizamumarira, yabaye scam. Iyi ngiyi bita kururi like yabaye scam, nabyo mubifate mu mutwe, yabaye scam, yabaye scam. Iyi bita kururi like, ntihagire umuntu yijyamo. Hanyuma rero iyi ngiyi bita SPT Money platform, ni celebrity z'indi platform zose ku isi. Iyi bita spin smart party time, ibita smart party time money. Iri serie byatari, iri serie cyane kubera ko muri kano kanya ushora aya mafaranga, ushora ijana na 18 biri he byanditse hano, ushora ijana na 18 mu USDT cyangwa se amatenda TRC20 niko bayita. Hanyuma rero bamara gushora ayo mafaranga bakagenda bakungukira ku munsi ukorera ane n'ibice bitanu, ane n'ibice bitanu n'amadolari menshi cyane. Hari abantu bafitemo ama account nyinshi, hari abafite atatu account eshatu bagiye bashora inshuro eshatu zikurikiranyije. Ehwana ahangaho harimo amafaranga n'imbwa itasimbuka, kandi iyi ngiyi ikora neza neza photocopy nka Twitter Flow, uretse ko Twitter Flow yo itanga make ikaba itanga menshi. Hanyuma rero iyi ni platform iri serie kuti izindi, ariko urashora kugira ngo bibe serie urashora ahantu hose washoye, rero nta kintu ukora ububikuza gusa. Ahangaha rero harimo gukora task uzikora mu masegonda make cyane. Hanyuma iyi ngiyi rero guhera ku itariki 24, guhera ku itariki 24 igiciro cyo gushora kizava ku 111 kijye kuri 168. Ni ukuvuga ngo bazaba bongereho amafaranga menshi cyane, bazaba bongereho amadolari 50, bivuze ngo rero ugomba kwifatira na kano kanya. Bayita smart party time, iyi rero bita smart party time. Ushobora kujya muri video description ukabona link yo kwinjiriraho ukinjiramo, ushobora kureba video igaragaza uko ikora. Njye nabikuje iyi smart party time, harimo amafaranga nabikuje inshuro nyinshi cyane, nyinshi ariko nyinshi cyane, maze gukoramo ibihumbi byinshi cyane, byinshi itana kwiyumvisha. Hano maze gukoramo nk'ibihumbi nibura nk'180,000 hafi aho ngaho, kuko njye buri munsi ndabikuza, nta munsi bwakwera ntabikuje. N'uyu munsi nabikuje ntegereje kwangeraho uko nuza muri trust wallet yanjye, muri trust wallet yanjye ukaza kureba urasanga hano muri USDT, muri USDT usanga transactions zose zirimo nizo nakuyemo. Ni ukuvuga ngo izi transactions zo muri USDT zose nizo nakuyemo. Nk'ubu ngubu nk'aya ngaya 6 niyo nabikuje, 17 niyo nabikuje, aya 4 niyo nabikuje, aya nabikuje ku munsi w'ejo, ayo munsi maze kubikuza ntarangeraho. Nk'aya ngaya 83 nayo nohereje, aya ngaya 25 nayo nohereje. Izi transactions zose za 20 z'amadolari 21 nangahe nizo nagiye nkora kubera yuko amafaranga nayakuye muri iyi ngiyi bita SPT Money. Iyi SPT Money rero iri sere cyane. Hano rero hari link ya WhatsApp, wajya muri link ya WhatsApp ukareba uko byifashe, wajya kureba video iri kuri YouTube cyangwa se ukinjiramo. Nuko SPT Money rero yo muyijyemo ni sawa cyane, gusa bashora menshi, kuko ushora menshi niko nguka cyane. Ha investment ha subscribe profit, ushoye menshi unguka menshi. Iyi ngiyi rero yo ndaza kubereka ukuntu bayibikuzaho. Iyi ngiyo rero bayita gukira ndeba izina next era. Iyi rero bita next era, iyi bita next era ukuntu ikora, baguha 20 y'ubuntu ukayashora mu minsi 30 ku munsi rero ugenda ubona idolari rimwe. Iyi no next era reka nsende ukuntu byifashe, simiruka no kujyayo, mperuka mbura make ngo mbikuze.
Inextera ni nziza cyane, niba koko izayatanga ntegereje kubikuza nkabona proof, hanyuma namara kubona proof ngubwo nyine nkaza mbabwira ibintu ukuntu byifashe, ndaza kuza kubikuza nk'uyu munsi ku mugoroba cyangwa ejo mu gitondo niko mbikeka. Hanyuma nimara kubikuza rero ndaza kubabwira ubundi kwinjira muri Inextera ndebe ukuntu byifashe, unarebe ishusho yayo ukuntu byifashe ku ishusho yayo. Hanyuma rero aha muri Inextera niba kuko batabeshya, uyu muntu bamwishyura amadolari 20 bakoresheje USDT cyangwa C20, uyu bamwishyura 20 bakoresheje Tironi, uyu bamwishyura 20 bakoresheje USDT TRC20, uyu bamwishyura 62 bakoresheje Bitcoin, aba bose bagiye bishyurwa. Hanyuma rero nuza muri ino platform ukamanuka munsi cyane, uraza kubona ko mfiteho 9.6% currency withdraw balance, bivuze ngo ndamutse nkanze kuri withdraw bahita bambwira ngo njye kubikuza, ubu ndahakanze kuri withdraw funds. Hanze kuri withdraw funds rero barambwiye ngo njye kubikuza, amafaranga mfiteho ni aya ngaya kandi amake yo kubikura ni amadolari 10, bivuze ngo ndabura 4, ndabura 3.2% kugira ngo mbashe kubikura. Hanyuma ejo nzabikora kuko ejo ndumva nzaba nayagize. Aha, ingi ni ukunguka iteye cyane rwose, ni nziza cyane, hano barashora ushora uko wifite, ibishoro birimo bigiye bitandukanye. Ikindi rero nabereka hano ni ikihe kuri dashboard, iyo uri kuri dashboard niho bibera, aho bitangirira. Hano bitangirira ukamanuka munsi niho usanga ikintu icyo ari cyo cyose, ukabona ayo washoye muri make ngere, hano nashoyemo menshi, nashoye 42, impamvu nashoye 42 narakoze mbona 22 ya komisiyo kubera ko natumiye abantu. Hanyuma amaze kubona 22 kubera ko natumiye abantu, ikindi nese nkora ni iki, nese nyashora kujya mbashe kubikuza vuba, ningira amahirwe ndaza kubikuza vuba. Ibi mubona rero ni investment zose zigiye zitandukanye, ibi biri munsi hano yitwa Alpha, urashobora bakakungukira ibisobanuro byayo birimo, sindi bubijyemo kugira ngo video itaza kumbana ndende. Hanyuma rero hano hari beta n'ibindi byinshi cyane, ibireke tubivemo twikomereze mbereke izindi platform washoramo n'izo utashoramo. Aha, hano hejuru iyo bita Enuri ari nayo ya nyuma tugiye gusorezaho. Iyi bita Enuri rero, iyi platform ikora neza cyane, ni ukuvuga ngo iyi bita Enuri ushoramo amafaranga runaka, hanyuma noneho ayo mafaranga akajya kwamamaza ibicuruzwa by'abantu, yamara kujya kwamamaza ibicuruzwa by'abantu bakakuzanira inyungu. Ingi bayita Enuri. Hanyuma video bisobanura ni ingihe, urashora amafaranga yawe akajya kwamamaza ibicuruzwa by'abantu, yamara kujya kwamamaza ibicuruzwa bakakuzanira inyungu ku ijana, inyungu wifuje. Hanyuma rero ku mwanya wa mbere platform iri serie ni ingihe bita SPT Money, ubyibakirwe ku mwanya wa mbere kuri platform ziri serie muri iyi minsi. SPT Money ni serie abari muri za Twitter follow nazo nuko zihenda, nazo inayo iri serie buriya nge ntayo ndimo ako nayo iri serie. Ku mwanya wa kabiri rero igaragaza icyizere ni iyi ngiyi bita Inextera. Ku mwanya wa kabiri igaragaza icyizere rwose, nubwo ntarabikuzamo ariko hari ukuntu ndeba platform nk'umuntu ubimaze n'igihe nkavuga nk'iyi platform zimeze uku nuko nisaba cyane. Nyuma ku mwanya wa gatatu rero wahasanga iyi ngiyi bita baguha 5% byayo washoye, hamwe n'iyi ngiyi bita Enuri ushoramo amafaranga yawe. Iyi ngiyi ni ya gatanu nikurikiye, ya gatatu n'indi ya gatatu. Hanyuma rero kano kanya ngiye kubereka iki, indi platform iri scam utazigera ujyamo, indi platform iri scam utazigera ujyamo rero ndayisanga hano kuri YouTube, ninge wayipostinze. Platform iri scam utazigera ujyamo ni iyi ngiyi yo hejuru, iyi platform iyi ngiyi amafaranga nashoye ntabwo nabashije kubikuza, kuvuga ngo kanyikwerekeho ujye ubanza usome ugiye muri video description, ubundi usome wumve ibintu bakubwira. Hanyuma rero nkimara kuyikanda huku nguku isenza muri video description sindi butegereza kwikinika, ndetanze hano muri video description. Hanyuma rero nimara kuhaza nkwereke bino biri munsi, wapi video nsanze atariyo, video ntabwo ariyo nari ngiye kubereka, sorry. Iyi scam ntabwo ari iyi ngiyi, nisanze ntabwo ari iyo gushora abwira scam ni iyi ngiyi. Alright, iyi ngiyi yanditseho ngo korera 5,000 ku munsi kuri momo one kepa deshi, ino video uyitondere
ntuzigere ushora muri platform irimo kuvuga ngo iyo ikwereka ibintu byinshi bitandukanye kuri YouTube, hanyuma rero iyi ngiyi nicyo kibazo. Iyi ni ikibazo gikomeye cyane kuko iyi ni scam. Iyi ngiyi rero impamvu ari scam kanze mbikwereke, hanyuma urayikandaho. Numara kuyikandaho uraza kujya kuri YouTube, ntuze kumbaza link niba usanzwe nayizi, ntuze kugira link ukandeho, ninza muri video description. Naza muri video description. Hano niho haba video description. Ngira ngo buri muntu wese amaze kumenya video description. Uzajyuze hano usome ibyerekeye byose, hanyuma ugeze hano tukanda kurimo wa kugira ngo byose ubibone. Muri video description rero iraza kuvuga iki? Video description soma aya magambo neza nawe urasobanukirwa. Ni ukuvuga ngo hano haranditse hati ntucikwe, uri kumva? Kanda kuri link winjire. Link nahise nyisiba mpita nandikaho ni iyaba scam, ntuyijyemo. Ubwo rero nawe urabibona ntuyijyemo. Nyaboneka rero buriya njyewe nkora video ziri gukora neza ijana ku ijana, ahubwo nuko rimwe na rimwe platform zirantenguha kandi nawe zagutenguha, kuko niba ugiye muri platform ugatumira umuntu, wamara gutumira umuntu platform ikahita iba scam, nawe ndabizi neza uba umutengushye kandi yanagutuka. Rero buriya abantu banyandikira bambwira ngo ibi platform byawe ngo ni scam ngo iki, umva ujye usoma amategeko n'amabwiriza. Niba warebye video umva ibyo navuze muri video, kuko nk'iyi platform yabaye scam nayo navuze ntibitewe n'ukuntu iri gutanga amafaranga menshi, ugomba gushora amafaranga make ashoboka, kuko yatangaga menshi abagiyemo bwa mbere barayariye, hanyuma bayariye bahita babona ibintu byiza cyane barushaho gushora menshi. Nyaboneka rero buri ibyo mvuga biba ari byo, kandi nujye ureba video ntukajye wibagirwa gukora subscribe. Ndabashimiye rero mwari kumwe na Dumezo. Dumezo subscribe. Dumezo subscribe.